Naramuziritse hano. Ngo wamusize aha hantu? Nawe namuziritse. Aho wamuziritse, wamuziritse hehe? Aha ngaha. Aha ngaha? Zana ibyo bintu wamuzirikishije biza neza. Aje kuri icyuma. Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Nibyo wagiye gucisha? Umuhora iki? Umuhora iki? Uyu muryango umuhora iki ko wawibasiye? Kurahira nyamuzinga, mwana wanjye, uyu muntu tumukoze iki? Muri kumubona? Ibyanjye ngibi. Itegereza hano, itonde, itonde. Kurahira nyamuzinga, bavuga ngiye kumwica. Uyu murozi afite imbaraga. Uyu witwa nde? Ivuge none aha ngaha, ivuge wa murozi, ivuge. Witwa William Marita. Ko yitwa William Marita. Ngiye kumwica, murahira nyamuzinda. Yego, ngiye kumukuraho ajye mu mwanya wawe mba nkuroga. Yego, mwana wanjye, mera neza nkwica, murahira nyamuzinda, uzahigura. Avuye ngo muri Kongo, avuye mu nazi muri Kongo. Wamubonye? Mwitegereze umurebe. Dewe murahiye nyamuzinda, aba barozi nta muntu uzongera kukumenyera n'umuryango wawe. Mwana we, kupa telefone, abarozi bene wabo barabibonye, bashaka kukwica nawe. Kupa telefone, kupa telefone, batakwica. Kupa telefone, kupa telefone yawe, bafite imbaraga, aba barozi bafite imbaraga. Uri kubona n'ubuguru bwose ko ari gusamba, wabibonye? Wabibonye? Ndange rero ntabwo njya nkina, ndi umuhanzi, ntabwo njya nkunda abantu bahemukira abandi. Kupa telefone yawe itaguturikana, nze mpangane n'abandi barozi bene wabo bafite imbaraga, nababonye. Yari umurozi, ari mu barozi bakomeye, ariko ntibarangiye. Ibintu mwambuye rero ngibi, harimo aya moyo ureba, dore ngibi, dore ngibi n'utu duti yari yarabohekanyije tw'umuryango wawe wose agomba guhiga akarangiza. Dore aba bose ni abakomoka ku muryango wawe, aba ngaba bose yagombaga kubahiga akabarangiza: umwe, babiri, batatu, bane, batanu, batandatu. Uru ruhu rero ureba ni uruhu rwagombaga komonganyisha imiryango yawe, yaba umuhungu, yaba umwana, yaba umukobwa, ku buryo atagomba kurongora. Umwana wawe w'umusore ni Prudence bamufatiyemo, ubu ntashobora kurongora, bamuzirikiye ahantu ku buryo atazarongora. Iki ni igitiritiri cy'ikigori, ku buryo yari agiye no kurwara ibintu akajya yishimaguza igitiritiri. Iki kintu rero uri kureba, dore kino gitambaro ngiki. Iki gitambaro ni ikariso yanyu batwaye. Iyi kariso ni iyande muri mwebwe? Ninde wari ufite, yaba ari wowe cyangwa umukobwa wawe? Yego. Ijya kuba nk'ubururu, ifite akadarazo k'umweru, itari umweru cyane, batwayeho igipande. Urayibona? Halo? Ngayo nguko, ngibi. Bafite imbaraga aba bantu, ntabwo byoroshye. Kupa telefone, kupa telefone, mbanze mpangane nabo.